ndabwo ushimiye kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho uri hajya hatandukanye isasura vuba ubuhuha mu bice bya tongo hagati ya emuventuwa n'inyishyamba za wazarendo ziganjemo inyeshyamba za cms fdp muri repubulika ya demokarasi ya kongo muri cyo bivuyemo imirwano ikomeye yongeye kubura hagati y'umutwe wa emuventuwa n'imitwe ishyigikiwe n'ingabo za repubulika ya demokarasi ya kongo zirimo wazarendo fdr nyatura cms n'iyindi iyi mirwano ikaba yabaye mu gihe umutwe w wa mven3r wari utabajwe n'abaturage mu gace ka tongo ni imirwano irimo kubera mu gace ka marangara na kanyangiri muri tetor yarucuru mu ntara ya kivu y'amajyaruguru nk'uko isoko y'amakuru yacu ibivuga niuko izi nyeshyamba za wazarendo zishyigikiwe na leta ya congo ari zo zagabye ibitero muri utwo duce dusanzwe twegeranye n'uduce mvet i controla kuri ubu amakuru yizewe niuko iyi mitwe ya wazalendo ikomeje kuyabangira ingata iyi mirwano ikaba yaratangiye ku munsi w'ejo ni mugoroba isa kumi n'ebyiri kugeza mu gitondo cy'uyu munsi bakaba bazindutse basakirana nk'uko aya makuru twayahawe n'abaturage bo muri ibyo bice iyi mirwano ikaba iri kubera neza muri gurupu mayatongo mu gace ka rushege ndetse na rushovu muri sheferi ya bwito amakuru kandi akomeza yemeza ko abaturage bo muri ibyo bice basabye emuventuro ko yaza kuhashinga ibirindiro kuko babonaga Wazarendo ishaka kuza kuhigabiza nuko M23 abadukaye abaduha aya makuru bagize bati ku gatatu nibwo katangiye kugaragara abasirikare ba M23 mu gace ka Tongo bari kwerekeza bishusha Gizza kizimba no munyengero za kicanga mu rukerao rwo kuri uyu wa kane sa kumi ngo hagaragaye imirongo y'abasirikare ba M23 bari kugenda n'amaguru abandi bari mu modoka mu muhanda wa murimbi berekeza muri byiza aho amakuru avuga ko izi ngabo za M23 zari zitwaje amasasu n'ibyo kurya kandi ko bishoboka ko M23 ishaka kubohoza ibice byabwiza dore ko amakuru avuga ko hamaze iminsi ihibwe inka z'abaturage muri teritwari ya masisi haravugwa inzara ikomeye cyane muri repubulika ya Demokarasi ya kongo muri groupu ya matanda muri teritwari ya masisi barataka inzara idasanzwe y'ibiribwa batewe n'ingabo za repubulika ya Demokarasi ya kongo FARDC na mayimayi bamaze iminsi babasahura imyaka yabo ubu busahuzi bw'imyaka mu mirima na za bariyeri nyinshi z'inyeshyamba za mayimayi n'izi ngabo za leta ya kongo niyo ntandaro y'inzara iri mu gace ka masisi kubera ko haba umuntu moto cyangwa se imodoka inyuze kuri izo bariyeri iba igomba gusora umusoro w'umurengera utayatanze kicwa abaturage bo muri gurup matanda baratabaza leta n'ingabo za eyasengo zibatabare kubera impamvu yizamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ndetse bikaba bigaragara ko iki kibazo kitazakemuka vuba bitewe n'imitwe yitwaje intwaro yagwiriye muri aka karere kandi abenshi muri bo muri abo barwanyi bakaba barya badakora umwe mu baturage bo mu gace ka matanda wavuganye na radiyo ijwi rya amerika yavuze ko ikibazo cy'inzara giterwa n'uko hari abaturage batemerewe kugera mu mirima yabo kubera ko ari abo mu bwoko bw'abatutsi bariyeri nyinshi z'inyashyamba aho moto iciye kuri bariyeri isabwa umusoro ibi nabyo bituma igiciro cy'ubwikorezi kizamuka akiyongeraho itemwa ry'amashyamba akomeje kwangizwa n'abarwanyi b'imitwe itwaje intwaro batwika amakara ndetse n'ubwicanyi bwabaye ndanze muri ako karere isoko y'amakuru yacu iri kirorirwe ivuga ko muri iki gihe abarwanyi b'umutwe wa fudereri babaye benshi mu gace ka ruvunda aho buri muturage asabwa gutanga ingemu y'ibiribwa buri mugoroba kugira ngo aramuke si fdr gusa kuko muri ako karere higanjemo imitwe ya mayimayi kigingi mayimayi Derita mayimayi macano mayimayi abazungu mayimayi apeseresi ndetse na pareko ff yasendugu mu seveni iyi mitwe yose ikaba ishinjwa gufata ku ngufu abagore ndetse n'ubwicanyi bwa buri munsi fdr yongeye gushinjwa kwiba inka zirenga ijana z'abaturage bo muri kirori na bwiza umutwe w'inyishyamba wa fdr ukorera muri repubulika ya demokarasi ya kongo wongeye gushinjwa ko kuwa 12 z'ukwezi kwa 9223 wiby'inka zirenga ijana hagati muri kirori rwe na bwiza inka bivugwa ko zashorewe ku itegeko rya rientona jenerali byiringiro izi nka zibwe abaturage ku mategeko y'izi nyeshyamba ndetse bikavugwa ko abazishoreye barimo uwitwa tuyisenge kabayiza ndetse na byiringiro mu magambo yashyizwe ku rubuga rwa twitter atabaza yavuze ko izo nka zose zibwe mu gace ka kirorirwe ndetse n'amasisi uyu munyamakuru atabarije abaturage avuga ko izi nka zibwe abatutsi b'abanyekongo mu rwego rwo gusenya cyangwa gusubiza hasi ubukungu bw'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyane cyane abatutsi amagambo uyu munyamakuru akomeje ashyira kuri twitte yagaragaje ko ingabo z'uburundi zikomeje kurebera kandi abantu bahohoterwa mu gihe izi ngabo zazanwe no gutabara abaturage muri masisi mu bice byo muri mweso abaturage bati twiyemeje kubagwa inyuma tubona ari bo bashobora kuzaturengera baravuga m mventi mu kiganiro umunyamakuru yagiranye n'abaturage batuye muri teritwari ya masisi bakaganira ku bibazo bahuye nabyo muri iyi minsi kuva intambara ymventui n'ingabo za leta ya kongo fardec ndetse n'inyeshyamba zibumbiye mu bazarendo itangiye bagaragaje ko bamaze bamaze guhitamo ku bana na emu kuko nibura bo babarinze kwicwa umusubirizo umwe mu baturage batuye ahitwa mweso utashatse ko amazina ye agaragazwa yatangaje ko imbere y'uko intare za emu zigera mu gace atuyemo yahoranaga ibibazo byo kwamburwa inka ze ndetse yanatangaje ko abasirikare ba bafatase yabatabaje ubwo umukobwa we yashimutwaga nyamara ntibagire ibyo bamumarira uwitwa eliane nawe wo muri aka gace yatangaje ko we n'urugo rwe biyemeje gukurikira intare za mventura nubwo abibumbiye muri wazalendo bashobora kubimuhora rwose ngo ariko yemeza ko mventura yamugaruriye inka mirongo itatu yari yibwe na fdr bityo ahita yemera ko aba ari bo bacunguzi kuko ingabo za leta ntacyo zamumariye icyakora nubwo aba baturage bavuga ibi sosiyete sivire yo muri aka gace ntibabivugaho rumwe kuko bo bavuga ko bakeneye ingabo za leta ziza zikirukana inyeshyamba zose muri utwu duce nyamara abaturage nabo bakavuga ko batakizikeneye muri uko kutumvikana abaturage bashinja abayobozi ba sosiyete sivile kutareba inyungu z'abaturage ahubwo bakaba ari ibikoresho bya leta ndetse bagahamya ko ntacyo babamariye uwahoze ari visi perezida w'inteko ishingamategeko muri repubulika demokrasi ya kongo yakatiwe imyaka irindwi yigifungo urukiko rw'iremezo rwagati jean make kabundi igifungo cy'imyaka irindwi ku byaha byose byashinjwaga uyu wahoze ari viziperezida wa mbere wine ku ishinga amategeko jean make kabundi ntabwo yari ari mu cyumba cy'urukiko ubwo rwatangaga uyu mwanzuro mu gihe yari amaze umwaka urenga afunzwe muri gereza y'amakara iki cyemezo cyongereye impungenge nshya kuri iyi dosiye yakunze kugarukwaho cyane mu itangazamakuru iyi dosiye ya kabundi yateje impaka nyinshi umushinjacyaha yasabye igihano cy'igifungo cy'imyaka itatu icyakora ubwunganizi bwe bwakomeje bushimangira ko ibimenyetso bikenewe kugira ngo ahamwe n'icyaha bihari umwunganizi we rero yari afite icyizere ko azagirwa umwere mu kwibutsa kabundi wakurikiranweho ibirego biremereye kubigera kuri cumi na bibiri muri byo hakaba harimo gusuzugura inzego z'igihugu cyane cyane inteko ishingamategeko guverinoma no gutuka umukuru w'igihugu ibyo birego bituruka ku magambo yavugiye mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru mu kwezi kwa 7222 ishyaka rye aliance paulra shanjoma rivuga ko kabundi ari ingwate ku butegetsi buriho rigaragaza icyemezo cyafashwe mbere yo gufungirwa iwe mu rugo ariko ubushinjacyaha bukabirengaho bukamwohereza muri gereza indege ya kongo e awaysiri gushaka uwayikodesha indege kugira ngo isubukure ingendo sosiyete y'indege ya kongo Airways e yatangaje ya ko gushaka uko yakodesha indege ebyiri byihuse kugira ngo yongere gusubukura ingendo zayo imaze iminsi yarasubitse byatangajwe na mak ekila licombio uyiyobora ubwo ejo kwa gatatu yahuraga na ministre w'intebe wa repubulika democrasi ya congo Michel samarcond licombio yagize ati turizera ko igisubizo kiboneka byihuse kugira ngo sosiyete yongere gusukura ingendo binyuze mu gushaka indege ebyiri twakodesha byihuse kugira ngo zidufashe gukomeza ibikorwa kandi dukomeze inzira yo kunoza umutekano w'ibikorwa byacu ku cyumweru tariki ya cumi na rimwe kongo airway yatangaje ko yahagaritse ibikorwa byo gutwara abantu n'ibintu iyi sosiyete isanzwe yegamiye kuri leta ya kongo yafashe kiriya cyemezo mu rwego rwo kugira ngo ibanze gukoresha indege imwe rukumbi yari isigaranye yagize ibibazo bya moteri kongo eyawizi isanganwe ibibazo by'indege dore ko yahoze ifite izigera kuri eshatu gusa zose zagiye zipfa zikabura izazisimbura leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo iherutse gutangaza ko iri gushaka amikoro yo gutera inkunga iyo sosiyete kugira ngo ibe sosiyete y'indege ifite icyerekezo kongo e awz ku ruhande rwayo ivuga byibura ikeneye miriyoni 3 z’amadorari abarirwa mu mafaranga y'u rwanda miliyari 35 kugira ngo ibashe gusana indege zayo zangiritse. riratabariza umunyamakuru Stanis zangiritsemuyaakuuiyirahamwe yaj jrnalist Adange rirasaba ko umunyamakuru stanis bujakel uherutse gutabwa muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano muri repubulika a demokrasi ya kongo ari kurwa ntayandi mananiza uyu munyamakuru stanis bujakera yahoze akorera ikinyamakuru jene Afrique ndetse na Reuters ndetse akanagaragara cyane kuri rubuga rwa twitter uyu munsi iminsi itanu yuzuye afunzwe akaba yarafatiwe ku kibuga cy'indege cya njiri kiri kinchasa mu murwa mukuru wa repubulika ya demokrasi ya congo bivugwa ko stanis bujakera ashinjwe kuba hari raporo yakoze yakozwe n'ikinyamakuru cya jene afriqe ivuga ku rupfu rwa député chelobe okende ngo ni dosiye yakozwe ikaza gushyikirizwa abashinzwe ubutasi muri repubulika ya demokarasi ya kongo muri iyo raporo havugwamo ko urupfu rwa depite rubet o kende ko rukomoka ku ngabo z'igihugu zishinzwe iperereza muri kinshasa iyo raporo ikomeza ivuga ko abashinzwe iperereza ari bo bihishe inyuma rupfu rwa deputatishe rubet o leta ikaba yaranenze iyo raporo mu gihe minisitiri ushinzwe umutekano w'imbere mu gihugu bwana kazadi yandikiraga iki kinyamakuru cya jena afurike abishyuza ibyanditswemo amakuru avuga ko ubwo bujakira yahatwaga ibibazo yahakanye ko atari we wanditse iyi raporo ashinjwa dore ko n'inkuru muri iyi raporo itagaragaza amazina cyangwa umukono w'uwayanditse kuri uyu mbere tariki ya cumi na rimwe z'ukwa cyenda ubwo bwana patrick mubare minisitiri ushinzwe itumanaho ndetse akaba n'umuvugizo wa guverinoma ya Kinshasa yakoranaga ikiganiro n'amashyirahamwe atandukanye y'abanyamakuru yavuze ko kera agomba kurekurwa kuko arimo arengana agasubira mu kazi ke gusa sitanditse bujakere nyuma y'uko ahazwi ibibazo byinshi na polisi ishinzwe gukurikirana ibya dosiye y'urupfu rwa Depite robe Okende ubwo bujakere yahise ajyanwa muri parike ya kinshasa ahita afungwa by'agateganyo ariko ari gushinjwa kuba yarakwirakwije ibihuha ndetse agatangaza amakuru yo ku bwa jedi irafata ifungwa ry'uyu munyamakuru nk'ubushimusi kandi bagasaba ko niba atari kuwe dosiye yiwe byihuse bayishyikiriza umucamanza ndagushimiye cyane